Wowe Yo kurya yageze. Amasaha yageze wa nkoko we. Amasaha yageze. Mugira amasaha yo kutiyiriza. None kumi se n'ebyiri nibwo turya. Ko muba muri kwigana Yesu iminsi yiyirije, mwe mwagiye muyigira 40 ra, tukareba namurama. Yesu yigeze arya nimugoroba? Mwigeze musoma ahantu yaziye nimugoroba? Ntabwo twe tugendera kuri ye. None se muba muri kwigana nde? Si muba muri kumwigana wiyirije iminsi 40? Ntabwo ari Yesu twigana twebwe. None mwiyiriza kubera iki? Muba muri kugabanya imidigi? Yego. Uzadusure tuzakubwira neza. Ubu se sinagusuye, sini kukubaza, wasuye maze muzi gutumbya imitwe. Yakubajije? Gasumba hano se naje kwigisha. Ariko Abisilamu niba ari uko muvuga, sinzaza no kuhasengera agahambirwa. Nzaza kurya umuceri ntahe. Umva, turabana beza, nzagutekera cyakoze ni ubu. Ntimwabuze byose, muzi guteka mwogahamba mwe sha, muzi guteka pe. Muzi guteka kabisa. Ehe, none buriya wagiye he noneho? Ehe, yewe yewe, muko ijyane ugannye he? Ku Gisimenti. Hari uri kumwumve, niba ujya yigira ngo abandi bose niyo bajya. Ndi kubona umusatsi honyine. Ewe Mana y'isi n'ijuru we, ugiye gushaka ka byeri? Ye muko, ugiye kwiga akabyeri? Nanze kubasakuriza, niyo mpamvu nari namyutinze, ariko ntumanure dandaje. Oya, ntushaka uhereyo, nta nushaka uhereye. Oya sha, ntumanure kaka, ndaje nkutere ibisitori bikakaye koko. Ndahira kuraba wakanywese turakugira. Bimeze nk'Abashinwa. Ii, bamu binduba. Yego koma. Abashinwa b'induba. Bamufite voka. Umeze nk'Umushinwa wapfubye. Niko none se n'abandi mwakwigaragaza tukabarebara, mwe murahindanye. Umva, noneho ndaje nigaragaze koko, nsange Oya, ba basore bawe twakubonye, twakubonye, bateguye. Nushaka kireke, twakubonye. Kaka w'amazi. Ii, turaguhaza. Gahaga inusu. Ivu. Gahaga umuhoko. Ko wagira ni wowe wahaze kugusa. Ariko bara we, mugire umunsi mwiza, ndabona saa 8 zigeze, reka nigende. Kaka. Karame. Ubwo kugiye mpagisha yureka kujya. Ugiye hehe? Ngiye aho amaguru yerekeje. Ugiye kubwera bwera he? Aho nyoka atantumye. Yego koma. Oya kaka, genda nawe se, ababyeyi barimo bari bangonze noneho. None se uri kumbaza ngo ngiye he, ushaka kumpa itike? Kuki mujya mureba itabari? Kareba iwanyu ari gushya. Kabona ishyano gahambirwa, urakabona iyo bisi kwabiza, komeza umvugishe, baraguhambira. Kandi kaka, mfuye wa si watwerera. Ariko data we. Yego. Ewe, natwerera iki amashengesho nibura da, kandeke kuba umwana mubi, kandeke kuvuga nabi, twagusengera ayo madayimoni akurimo nibura ukazajya mu ijuru, sibyo? Sibyo? Nawe ntiwamugenza utyo. Ako se we wambonyemo amadayimoni, ngwino nkugurire supuresi ku muhanda. Zigura angahe? Yego, supuresi. Ako ni iy'abazunguzayi. Iyi do. Yego koma hano ya. Cyane abacoracora pe. Umva, ariko ndabona harimo n'udukweto two kujyana mu bukwe. Tugire umunsi mwiza mwana.